Yesu ashimwe, ndagushuhuje igihugu cyose uherereyemo. Shalom shalom. Shalom mu bugingo bwawe, shalom mu mutima wawe, shalom ahantu ubyukiye, ahantu uri, shalom shalom. Amen. Reka dusome muri iki gitondo, tugiye gusenga. Turasengera muri Yohana igice cya mbere, umurongo wa 12 turageza ku murongo wa 13. Haravuga ngo, icyakora abamwemeye bose bakizera izina rye, yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Abo ntibabyawe n'amaraso cyangwa n'ubushake bw'umubiri cyangwa n'ubushake bw'umugabo, ahubwo babyawe n'Imana. Imana ishimwe. Icyakora abamwemeye bose bakizera izina rye, haleluya, yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Uwo ni Kristo. Abo ntibabyawe n'amaraso cyangwa n'ubushake bw'umubiri cyangwa n'ubushake bw'umugabo, ahubwo babyawe n'Imana. Umwami ashimwe. Mukundwa, wabyawe n'Imana, nabyawe n'Imana. Ni umunezero. Imana ibishimirwe, Imana ibisingirizwe. Iri jambo narikunze cyane. Icyakora abamwemeye bakizera izina rye. Ese wemeye Yesu? Wemera Yesu iki gitondo? Ukunda izina rya Yesu, bakizera izina rye. Bibiliya iravuga ngo mu isi no mu ijuru nta rindi zina ryahawe abantu badukirizwamo uretse izina rya Kristo Yesu. Izina rya Yesu Kristo urarikunda, uraryizera, uraryemera. Nta rindi zina dufite. Niyo mpamvu dusuzanya tukavuga ngo Yesu ashimwe. Ni mu izina rya Yesu Kristo bibera. Niyo mpamvu dusenga tugasoza tuvuga ngo mbisabye cyangwa se ngo mbivuze mu izina rya Yesu Kristo. Ni muri iryo zina nyine bibera. Haleluya, haleluya, haleluya. Turashimira izina rya Yesu. Turashimira Yesu watwihaye, akatwiha ku musaraba, akadupfira, agatanga umubiri we, agatanga ubuzima bwe. Ntibirangirira aho gusa, akaduha umwuka wera ku buntu, hanyuma n'izina rye tukarihabwa. Turarifite. Mu isi no mu ijuru nta rindi zina ryahawe abantu bakirizwamo uretse izina rya Yesu Kristo. Ni umunezero. Noneho bakaza bavuga ngo icyakora bamwemeye bakizera nyine iryo zina. Waramwemeye, uramwemera, wizera izina rya Yesu, wizera ko izina rya Yesu riruhura, wizera izina rya Yesu ribabarira, wizera izina rya Yesu dusengeramo, wizera izina rya Yesu turuhukiyemo, wizera izina rya Yesu tubyariyemo, dusengeyemo, duhagazemo, tugenderamo. Haleluya. Kuko turavuga ngo mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu biracyashoboka, mu izina rya Yesu birakunda, mu izina rya Yesu. Izina rihindura ibintu. Bakizera izina rye. Izina rya Yesu turyizere. Ngo yabahaye, aba bantu bamwizeye bakizera izina rye, yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Nuvuga ngo dufite ubushobozi, dufite ububasha. Haleluya. Ngo abo yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana. Muri iryo zina nyine tuba abana b'Imana. Kubwo kwemera Kristo, kwihana ibyaha, kumwemera kwihana, turajijuka, tuba amahoro. Haleluya, haleluya. Tugubwa neza. Izina rya Yesu niryamamare, izina rya Yesu nirikirwe hejuru. Turaje tuzamure isengesho, dushyire icyubahiro hejuru kubw'izina rya Yesu, kandi dushyire n'izina rya Yesu hejuru. Umwami ahimbazwe, umwami asingizwe, umwami yubahwe. Haleluya, haleluya. Ingabo ntibabyawe n'amaraso cyangwa n'ubushake bw'umubiri cyangwa n'ubushake bw'umugabo, ahubwo babyawe n'Imana. Mukundwa, mwana w'Imana, mwana w'Imana, menya ngo Imana ni so, nanjye menya ngo Imana ni papa. Duhindure imyitwarire, duhindure imivuge, tuzi ngo Imana ni data. Haleluya. Iyi assurance turayifite, ubwo bubasha turabufite, twaramuhawe. Imana ni papa. Kristo yaremeye aritanga, atugarura mu rugo. Haleluya, haleluya.
shimwa mwami, himbazwa mwami, niwubahwe mwami, turabigushimira. Ngabo ntibabyawe n'amaraso cyangwa ubushake bw'umubiri cyangwa ubushake bw'umugore, ahubwo babyawe n'Imana. Haleluya. Turi abana b'Imana, twabyawe n'Imana biciye mu maraso ya Yesu Kristo, biciye muri Kristo Yesu. Dufite umubyeyi, dufite aho tubarizwa, dufite aho tugenda, dufite. Haleluya. Urakoze mwana. Yesu ushimwe, Yesu ushimwe, Yesu ushimwe kubw'izina ryawe rizima, izina ry'ububasha, izina ryiza, izina ritubatura, izina riduhagarika hakwiriye. Shima Yesu. Haleluya, haleluya. Imana ihimbazwe. Turi abana b'Imana. Imana ni umwami w'abami, twitware nk'abana b'umwami. Kristo ni umwami wacu, twitware nk'abana b'umwami. Umwana w'umwami ntapfa gukora ibyo yishakiye. Data ni umwami nyir'isi n'ijuru, nyiramahanga yose, nyir'ibiremwa. Twitware nk'umwana w'umwami. Umwana w'umwami ntasakuza, ntavuza induru. Umwana w'umwami hari ukuntu yitwara, hari ukuntu bikora. Tumenya agaciro kacu muri Kristo, tumenya abo turi bo mu Mana. Haleluya. Ndagushimiye Yesu. Reka dusenge, dushyire izina rya Yesu hejuru. Niturangiza tuyuhagize amaraso ya Yesu. Niturangiza turasengera uyu munsi n'ikivuzo cy'uyu munsi. Imana ihimbazwe, Imana isingizwe. Turagushimiye Yesu, turagushimiye mugaba w'ingabo zo mu ijuru, turagushimiye wowe mwami w'abami, turagushimiye kubw'amaraso yawe, turagushimiye kubw'urukundo rwawe. Haleluya. Turagushimiye kudahemuka, turagushimiye kuriho kandi uzahoraho. Turagushimiye mwami. Uyu mwanya ndasenze, ndagushyira hejuru Uwiteka, ndagushima Uwiteka. Gitare cy'amahanga himbazwa, gitare cy'amahanga singizwa, gitare cy'amahanga. Haleluya, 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 haleluya. Icyubahiro kibi cyawe, icyubahiro kibi cyawe mucunguzi Yesu. Izina ryawe ndarizamuye, n'umunara muremure. Izina ryawe niryubahwe, izina ryawe niryamamare, izina ryawe ndiratwe, izina ryawe ni ryiza. Shima mwami, shimwa Yesu. Ndasenze nyir'imbabazi, nyir'urukundo, nyir'ibihe, Yesu Kristo. Haleluya. Himbazwa Kristo mwiza. Yesu, amaraso yawe natwoze, natwuhagire, kandi turagushimira ubuntu watugiriye. Amazina yacu niyozwe, twahuje n'izina rya Yesu. Ubuzima bwacu bwozwe mu izina rya Yesu. Amaraso Yesu kitubeho, bitava ku mwuka w'Imana byose bimirwe n'amaraso ya Yesu. Mu izina rya Yesu turasengera inzira zacu, turasengeye uyu munsi mwami, turawusengeye. Turinika amaraso yawe Yesu muri uyu munsi, turawinika amaraso yawe mu buntu bw'igorogota. Uwiteka uhire, uduhire muri uyu munsi, udukomereza amaboko. Haleluya, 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 haleluya. Izina ryawe ryubahwe. Turagushimira Mana. Ganza utegeke, yo duhe kwisobanukirwa, tumenya abo turi bo, ko turi abana bawe. Tumenye uko twifata, tumenye uko dusenga, tumenye uko mwami ibyo tuvuga n'ibyo tutavuga. Yobora ururimi rwacu, yobora amaso yacu, imigendere yacu mwami. Duhe kumenya ko turi abantu badasanzwe, duhe kumenya ko twarobanujwe amavuta y'igiciro cyinshi. Duhe kwishukirwa mwami Yesu. Yesu urakoze mwami.
urakoze Kristo. Haleluya, haleluya. Icyubahiro ni kibi cyawe, izina ryawe niryubahwe. Singizwa Mwami, amamara Mwami. Turasenze uyu munsi buri wese ngo ujyane nawe, turatura umugisha muri uyu munsi, uhire imirimo y'amaboko yacu, abari busigare mu rugo bose n'ibyo azaba arimo, buri wese ujya akora bihabwa umugisha, imiryango yacu ihabwa umugisha, urubyaro rwacu rurindwe ruhabwa umugisha, natwe kandi aho twerekeje amaboko hose duhabwa umugisha, umugisha wo mu bantu tububone, umugisha mu kazi dukora, umugisha wo mu maserivisi, umugisha wo mu kirere, aho hose Yesu aho uri bunyuze umugisha. Natwe Mwami Yesu, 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 turagushimiye Mwami w'abantu, izina ryawe ni ryiza mu isi yose. Amen, amen, amen. Umwami ashimwe, umwami ahabwa icyubahiro, umwami yamamare, izina ry'Uwiteka risingizwe ibihe n'ibihe. Amen. Shalom, umunsi mwiza. Mwari kumwe nanjye kuri mikoro, Mama Ebenezer.